urubyiruko nkamwe mugafatiya mbere mukazinduka mukamara iminsi itatu mugenda n'amaguru ngo bagiye ahantu sinzi uko nabyita habonekewe cyangwa havye ariko hajyanye n'ubukene noho mugezaho kuramenya ubukene rwose nongera no kubyumva hari n'abanyuze ahandi ngo bagiye gusenga ubukene nzazana amakamyo mbashyiremo bose ngende mbafungira ahantu kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda. Namagambo umukuru w'igihugu yagarutse mu birori byo kwizihiza imyaka 10 ishize Youth Connect itangijwe na guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko igiteye kwibazwaho hari uko abanyarwanda cyangwa abanyafurika bemera Imana ariko bakaba badateye imbere nk'aho ku yindi migabane y'isi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko abantu bose bagira imbaraga zingana ndetse ko hari naho bagira intege nke ariko byose bikwiye kujyana no kubahana. Akaba yagaragaje ko igikwiye gushingirwaho ari uko abantu bose bagomba kubaha. Birazwi ko hari ibihugu bikomeye bikize ndetse bibwira abandi uko bakwiriye kubaho bibategeka bavuga ngo ngomba kubaho utya aho ngaho ngira ikibazo nk'abantu ntawaremye undi twaremwe na za mbaraga zindi tudasobanukiwe neza ariko nk'abantu jye nawe n'undi waba uva muri Amerika waba uva mu Bushinwa waba uva mu Buhinde waba uva mu Rusiya waba uva mu Burayi waba uva hehe jye nawe turi abantu ntabwo nta muntu waremye undi aho niho dushingira ko abantu bagomba kubahana kuko ntawaremye undi ntabwo waza ngo untegeke uko ngomba kubaho ndakwangira mbaho nk'uko bikwiye nk'uko mbishaka ntabwo byaba nk'uko wowe ubibona cyangwa uko ubishaka kuko ntabwo ndi umutungo wawe ntabwo ndi ntabwo ndi itungo ryawe ibyo rero nibyo bivamo biheraho ka gaciro tuvuga buri munsi agaciro abantu nibo bakiha bakigenera ugomba kuba utekereza utyo ugomba kuba utekereza kuri umuntu urimo ubushobozi ariko wenda bufite aho bugarukira ariko ibyo ari byo byose nubwo bufite aho bugarukira ni nk'uko n'undi nawe ubwo bufite aho bugarukira twese rero turi abantu kimwe mu mitekerereze rero uburyo bw'imitekerereze bugenga ibikorwa ibyo ari byo byose naho bihera niyo mpamvu rero nabaje cya kibazo cya mbere ibyo kuki bigera ku Rwanda cyangwa bigera muri Afurika bigasa nk'aho ku bintu byinshi cyangwa byose turi inyuma y'abandi bose ndetse ku buryo
bisa nibibahaye kutubona nkaho haribo baturemye. Cyo ni kibazo tugomba kwibaza. Ndetse dukuriye kwibaza turi bato. Ni jambo rye kandi Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagarutse ku rubyiruko yavuze ko rurenga ibihumbi ruherutse kwitabira umutambagiro, yavuze ko ari uwo kuramya ubukene, ibyo yashimangiye ko bidakwiye. Hari ikintu rwose kibabaje nakimenye hanyuma nza no kukizana mu nama y'abaminisitiri. Ndababaza abaminisitiri bamwe baraha barabizi, naje kumenya ngo urubyiruko nkamwe bafashe inzira bagera ku bihumbi, ngo ni ibintu kandi bibaho buri gihe, ariko ni byiza ko ntangiye kuvuga ngo ni byiza ko ntabimenye, iyo mbimenye akaremba narabihagaritse ntibikomeze kuba. Urubyiruko nkamwe mugafata iya mbere mukazinduka ukamara iminsi itatu mugenda n'amaguru ngo bagiye ahantu, sinzi uko nabyita, habonekewe cyangwa havye ariko hajyanye n'ubukene. Urabyumva? Hajyanye n'ubukene ni ukuvuga ko noneho mugezaho kuramenya ubukene, umuntu akazindurwa no kujya njye nagira ngo niyo musenga niyo yaramute musaba ibyabateza imbere, muba musaba ibyabakiza mukava mu bukene, sibyo? He, niko byamera. Nta muntu waramye ubukene ntibibaho. Ntimuzasubire, ntimuzabe mwakoze ishyano. Ababikoze bakoze ishyano rwose. Nongera no kubyumva, hari n'abanyuze ahandi ngo bagiye gusenga ubukene, nzazana amakamyo mbashyiremo bose ngende mbafungire ahantu, nzabarekura ari uko ubwo bukene bw'ibitekerezo bwabavuyemo. Ibintu nk'ibyo nibyo byatuma Abanyafurika, Abanyarwanda duhora turahutse. Imbaraga dukoresha zijya mu nzira itari yo. Abantu bakoresha imbaraga mu nzangano, mu kwangiza gusa, nuko kuramya ubukene. Mu mwaka 2012 nibwo hatangiye gahunda Youth Connect hano mu gihugu cy'u Rwanda, iza ari igisubizo ku iterambere rirambye kandi rigera kuri buri wese mu muryango nyarwanda by'umwihariko urubyiruko. Benshi mu rubyiruko bitabiriye iyi nama bakaba bagaragaje ibyo bamaze kugeraho nyuma y'aho bamenye iyi gahunda. Gahunda ya Youth Connect yaje kuva mu Rwanda ikwira hirya no hino muri Afurika, kuko kugeza kuri ubu imaze kugera mu bihugu bigera kuri 30.